Ngiye Sema mwanya wanjye. sawa boss. Bimeze bite se? Ni sawa. Werekeje se aya masaha Cyane nari ngiye kureba Seba. Nari ndi kumva ibintu bimeze nabi ariko nshaka no kumubona tunari mukumva. Man, nanje uyu munsi nanze kwirirwa mu rugo kabisa nanjye niyo nari ngiye kureba. Nawe ni wari ugiye. Aho ko nyine tugahuza tugereye. Reka dufatanye urugendo yama. Ese mwana uruheruka yo gya sasa. Ariko nakiracuye Nawe ntabwo uruherutse kabisa. Yarashize igihe. ubundi niko bimeze kabisa umugabo. Niba turamusanga Tugomba kumugwiramo kabisa. tugomba kumusanga. Seba. Seba tumusanze kabisa. Nisi mwiki Wese. Ndawose ukunsuye umugenzi kaganira niyo mpamvu Bimeze bite se? umugabo kandi byagenze gute? wicara None se mwa wicara hari witeritse agakira mwaka kazuba ko ndi kubona wewe ibyo birakureba wakwicara wowe ko ndi kubona wowe tugwanyisha icyaka twebwe tukaba twari mwicaye hari mwicaye Ese Seba tubwiye konzi kabagabo bakira. oya ariko wicaye ikibazo ufite niki Mani katwicare nyine dusangire kano kantu yiteretse wenda ndi kubona nyine natwe twa profitiramo. Reka tunice. oya icara tukwicara nasi gituro Ese mani ko ndi ko nano hari mwanya. oya ariko akwicare hari umugabo Uyu mwanya wacu mani ko yahindutse. uyu mwanya wacu yarahindutse kabisa mwemuriye Reka twicare daturebe. Reka turebe ko twicare. twanakwica nishaka. Dozuba ndi kubona bimeze nabi. none se ubwo ese ugiye kunywa oya ariko None se wewe ngo bimeze bitera. reba karodomiri ariko wajaje ino yawe wajaje narayigabanya Seba kubizi ko twiganye. Ese mwa twebwe ko tumuhaga yadusuye ko natwe tumuhaga yabaye kimwe. cyagigenza kugusura ibyo nabisize munsi y'igitanda Birasi byari ibiryo. Wapi? nabyari iki Yari isura riri mu busa. sorore ririmo ubusa ko bayishyiraga mu bintu bayishyiraga munsi y'igitanda Twebwe nyine abasoro tuyashiraga munsi y'igitanda niho tuyabika. kugira ngo Nta tubati tugira. nanjye rero musanze gashize karindwi kani gakeya nta nanjye ndi bwandise Akoni gakembemo kimwe cya kabiri cya litiro 7. Buri urakimora. Kwana n'umugabo dari kudukinisha ryaba ari kunywa cyategereje kumusigira. Oya mwana mpero kutera kugwenya kera ukozana ni mwe. oya bano bagabo rero ntibumva ikibazo mu mufite niki niguriye agacupa Igishukuru urakomeje. ugura kubona naza Dukeneye no kugira turimanye. ese njye sinze kubagurira Ntabwo bishinzwe ariko uri mu mwanya wacu. mwanya wacu ejo bundi kwa kuyibirayi na minya waye yaririye Simani ibintu byose uri kunshinja ibya kera ni bya kera turi kubyabona. nanjye rero nahinduka Baravuga ngo uwiganye kibi ntabwo abakiruse. igana Uwiganye kibi ntabwo abakiruse. None se uri kunyigana. oya nanjye buno nabaye mubi Mani ntangiriraho nyine rukumva. Kambanza mfata akayaga gataho n'umugabo ndaza mvugane nawe. ariko mana none uko biri kose se aranyishura pe umva uyu munsi noneho ntabwo arankira Bagiye. Meze bite Domiye? Meze neza. Ni dekani. Meze ute wowe? Se. Amakuru. Ono ese kutari kubahara. bose waha abagabo b'ibisanga
icyaka cyatwishe ari twebwe nawe gisambo n'indese ni wewe ubwo se umuturanyi wawe arakuyobewe si njye wanyihe sinigwa wakuze ngaho mpereza akaduki kanjye ako kaduki ni nakawe ni akanjye nawe kakwima narakamutije ariko sinzi impamvu akomeza akakwima nawe akaduka ari akawe akaduki ni akawe ariko warasana kana ko umwana wanje utuye i Kigali yanzaniye muto byagenze bite yaje mu rugo arantakira nyine ko nshaka nyine kugira utuntu agikoresha none haragenda ntiyagaruka agenda umutima mperezayo none ndamubonye ndamufasha kabako abadamu bateka mutwe baba buretse gatoya akaduki ntacyo bigaragara akaduki ntacyo gute se none umugore umeze kunguko yabeshe biragaragara ko arakanjye ibintu bireke ahubwo nta mukozi turazanye nshaka kugira ngo bikuremo none umwezi kagufi indegera ngo ni Rodomire kandi Rodomire usigara uramenyera igikoma cy'umudamu waje kingoye gute ariko si weho seba kuntu nyimeze wanyimye amazi nanje njya kwigwana ngo rebe musafuri iki umuntu umugabo no kuja mu masafuri nuko nsanze nta n'ibijya birimo nabyo ntabyari gusanga ubwo si bino bakoze bari kubona ari ubwo si byi umudamu wawe ngo wabinyweye ngo mpereza bibira birangiye ni naguze isukari sibyo inyini tone maze nakubwiye naguze isukari kandi nawe kiro cy'isukari aho kigeze uragiye kubona ari abantu ndi kubona na munywanyi ntabwo yari yaguhahomwa ako boss ndi kubona abagenzi banje bana bahaye da ariko bigaba by'ibisa fana wanje aho bari